ukomeze none cyose cyaje kuza imana yohereza umwana wayo bita Jesus ugenda mu isi ujye kurokora abanyabyaha Jesus araza akiza abantu avura abantu impumyi zirahumuka ariko ikintu bamuhembye bamuhembye kumukubita no kumubamba ku musaraba ruvuga ngo abantu bari abagome kufana kera kubona umwana w'imana amanuka ajye kubakiza hano ibibazo bafite bamuhemba kumubamba no kumanika ku musaraba bamutera n'icumu mu rubavu icyo ni ikibazo kinagaragara kigaragaza yuko abantu kuva na kera bari abagome just finish njye ntabwo ndi pasiteri murakora.